Bukeye bwaho. Nuko ngo bukeye bwaho Esipanye ikina n'Ubufaransa bwari bwarigize akarakage, maze ngo babwinyuguza nk'uko umukecuru yinyuguza umuneke cyangwa ubugoro. Ngo Kylian Mbappé, ubwo yakoraga imyitozo, ngo yabaraga ngo ibitego biri mu maguru ye. Ngo ni uko ubwo yatangizaga umupira ngo akibwira ko kigiye guhita kinyora, ariko abana ba Esipanye ngo bakabanangira umutima. Ngo umuzamu Unai Simon nawe ngo kuri uyu mukino ngo yari yavuze ngo agomba gukora clean sheet, Ubufaransa butabwimyiza imoso. Esipanye irakomeza, umwana w'imyaka 18 akomeza yeka ekipe, ndavuga Lamine Yamal, asezerera Ousmane Dembele, Kylian Mbappé ndetse n'abandi. Uyu Mbappe ngo yashakaga wa mukinnyi gutsinda bigoye cyangwa se ikipe itsinda bigoranye. Ubwo ndivugira Argentine, ngo nayo ngo ni mu masaha make ngo nayo igagarikwa. Reka turebe Kylian Mbappé nibyo yatangaje, nimba ari uko biri bugende, kubwo yabibwiranaga yicengekesha twa ducenga twe. Ngo Unai Simon yabwiye ati: "Tuza, tuza wa mwana we, ndakuruta." Lamine Yamal nawe ati: "Ndabandagaza induru ivuge maze nikomereze ku mukino wa nyuma wa finali y'igikombe cy'isi." Ngo ntikiramenya nyiracyo, ese kirataha kwa nde? Ni Esipanye n'Ubwongereza, ni Argentine? Aba ngaba nabo baraza kwishakamo iza gusanga Esipanye ku mukino wa nyuma. Ngo nubwo ibyishimo bya Lamine Yamal nabyo byabaye nk'akabariro k'Abashinwa, Birema ako kantu. ubwo yatsindaga igitego bakacyanga, ariko ntibyakuyemo cyangwa se avantage yo gukomeza gukina, nuko bazana kwegukana uyu mukino batsinze ibitego bibiri byose ku busa. Cristiano Ronaldo nawe ati: "Narababwiye, twarasezerewe muraseka." Ati: "Portugal turabaswa, Ubufaransa se nabo ni abaswa?" Igisubizo ni oya, ahubwo ni uko aba bana ngo numenye ibintu bibariye nibaruha, baracyari batoya, baragucenga induru ikavuga. Ngo uretse imbaraga z'umubiri gusa babura, ngo nawe technique mu kibuga barazikoreye, baragendana nazo. Kubwo umusifuzi nawe yagerageje kubererekera ababererekera, ariko nabo biranga, biza nko gutiza umukecuru Colgate n'uburoso kandi ubizi neza ko amenyo yashizemo. Cristiano Ronaldo nawe ati: "Mbappe, ngwino tube tuganirira mu gikari, turebe uko ibyawe byifashe." Dutegereze mushuti wacu Lionel Messi akucitini nawe aza dusange tuganire, ngo kuko ngo ntabwo araza kwikura Ubwongereza, nubwo ibyo ngibyo ari ibyo yibwira ariko bimeze. Lionel Messi nawe akora imyitozo yipoweye, avuga ngo ndaje mbonana n'uwo mupeti cyangwa se n'uwo mwana nibyariye, dore ko muruta imyaka myinshi nubwo yasezereye sogokuru we. Nanjye ndaje tuganire turebe, maze nanjye ndebe ko musezerera. Ni Lionel Messi witezwe kuza gukora ibitangaza ku mukino baza kuba bakinamo n'Ubwongereza, nabo bishakamo iza gusanga Esipanye ku mukino wa nyuma. Esipanye ibyayo yabisoje, ngo benzine y'Ubufaransa ngo yari yuzuye, ntibaraye muri Amerika, bahise bataha iwabo mu Burayi. Oh, Ubufaransa burataha, Esipanye irakomeza ku mukino wa nyuma wa Coupe du Monde cyangwa se igikombe cy'isi. Ngo abakinnyi ba Esipanye baririmbiye Ubufaransa bagira bati ngo: "Mbappe we he, wiriwe he, wiriwe he, uraregetse. Olise he, wiriwe he, wiriwe he, ngo uraregetse. Erere Ubufaransa, mwiriwe he, muraregetse. Dembele he, Dembele he, wiriwe he, uraregetse." Umutoza Didier Deschamps. Wiriwe he, wiriwe he, dore uraregetse. Nguwo akagozi kari karegetse, ngo nyamara yitwaraga neza mu mukino yabanje. Yaje kuririmbirwa indirimbo bagira bati: "Ingeri basumba y'Ubufaransa ikowe na Esipanye." Ati: "Kanza nk'uko amaze, ubundi ujyane nkwirongorere." Nuko Ubufaransa nabwo buti: "Turabyemeye, ni mudukwe." Dembele ntako atagize, yewe Mbappe nawe baramuhereza, ariko ngo bibe by'ubusa. Ngo umuzamu Unai Simon ngakomeza kumuririmbira ati: "Mbappe we, wiriwe he, wiriwe," ati: "Dore uraregetse." Kubwo Kylian Mbappe rute yararegetse, nuko ngakomeza gusezererwa bireba, ngakomeza kujya mu mazi abira. Marc Cucurella wa Esipanye nawe ati: "Ndabafata kabiri ya nyirindwa mubi, nimbura imbaraga simbura n'imbaraga za technique." Nuko umusifuzi ati: "Mube mufashe ka pause ho gatoya, mumanze mwitekerezaho, kuko turabona abana babasezereye." Ubufaransa ibyago gukomeza kugorana. Marc Cucurella wabwiye Dembele ati: "Ndakwizirikaho nkakiziritse ku muhoro." Uyu Kylian Mbappe, uyu wari umukino wa 12 ahuyemo na Lamine Yamal mu mateka yabo y'umupira w'amaguru. Mu mikino yari imaze kubahuza umunani, Lamine Yamal yatsinze Kylian Mbappe. Iyi nshuro nayo yo kujya ku mukino wa nyuma y'igikombe cy'isi waje kwiyongeraho, Lamine Yamal akomeza gushimangira yuko ari we uri hejuru ku myaka yiwe. Ubufaransa burasimbuza ntako butagize yewe, ariko Mbappe biranga, birananirana, ashaka amakosa hato na hato. Umusifuzi nawe maze ati: "Ko nkugirire faveur nere kuguteza abo bapeti." Ariko indirimbo yakomeje iba imwe, ati: "Mbappe wehe, wiriwe, Dembele wiriwe, Olise wiriwe." Biragumwa birabacanga, nuko Ubufaransa buranga, burakomeza burasezererwa. Mbappe washatse kubyikorera, ariko barakayitera iwabo mu Bufaransa, amahirwe agenda yoyoka gutyo. Ni Ubufaransa bwakinaga na Esipanye. Ngo umugabo yasatuye voka, ngo arebye imbere asanga iraboze, ngo asatura iya kabiri, arebye asanga iraboze, azimya itara, asatuye iya gatatu, maze ngo ayirya nk'utayireba wumirije. Ubufaransa nabwo niko bwagenze, bwatsinze iya mbere, butsinda iya kabiri, bwibwira ko n'iya gatatu ari uko biri bugende. Ku makosa make cyane, umusifuzi yari amaze gutanga penalite, maze umwana wa Esipanye aravuga ati: "Dore ndakwereka ko ndi bugutera, ariko nuwufata ndamwereka." Ariko kwikuramo biza kuba ibindi bindi. Urugendo rubi rw'Ubufaransa bwo gushyushya benzine no kwatsa rukobuteri yabo rutangira gutyo, maze bihanagura amarira, batangira kujya inama. Tchouameni we ngo médiane ye yari yahindutse agafu k'imvugwa rimwe, ngo ni nkaho nta kintu cyari kibereyemo, ngo hari hateretsemo baringa. Umuzamu we yatanze abagabo ngo ntimugakore amakosa, ngo abe ari njyewe ubiryozwa, maze aravuga ati: "Mudere nateze nkaho nimugira ibyo mugira." Nuko maze ngo abafana nabo bikozeho ibicu, bishimira itsinze Esipanye. Si ibyo gusa kandi, Esipanye yakomeje kubacanaho umuriro, ibakubita bawe y'igitego kibi cya kabiri. Urugendo noneho ruba rubi kurushaho, ibyishimo ku Banyesipanye birabataha. Marc Cucurella ati byari byamurenze. Ntacyo yari afite yabikoraho uretse gusezerera ikipe y'igihugu y'Ubufaransa. Aba bana bateye ubwoba, ninde uzabahagarika ku mukino wa nyuma? Ni Argentine, n'Ubwongereza, cyangwa se ni bande bazabuhagarika iyi Esipanye ko tubona itoroshye? Abafana ba Cristiano Ronaldo n'abakunzi ba Portugal bari mu byishimo bidasanzwe, baririmba ati: "Mbappe wehe, ngwino hano usange umusaza wakoze ibitangaza, agatsinda ibitego bitabarika. Ngwino umuganira nawe agusigira impanuro, dore uracyari mutoya." Ati: "Si Ubufaransa gusa buri butahe, n'Ubwongereza nabwo uraza gutaha." Nuko abafana ba Lionel Messi baravuga ati: "Ibyo nibyo mwibwira, ntabwo umusaza wacu Lionel Messi Kutini yataha nkamwe, ntiyataha nka Kylian Mbappe cyangwa se Cristiano Ronaldo bakirwa n'abana, ahubwo uwo mwana njye nzamutsindira ku mukino wa nyuma." Ayo ni amagambo ya bamwe mu bafana b'ikipe ya Argentine, by'umwihariko n'abakunzi ba Lionel Messi Kucitini, bavuga ko abatsinzwe n'uyu mwana ari abaswa. Reka turebe ko bo baza kwikura Saka, Bukayo ndetse n'abandi bagiye bakomeye mu ikipe y'igihugu y'Ubwongereza. Ni Ubwongereza buri busange Sipanye ku mukino wa nyuma, cyangwa ni Argentine? Rafiki yararimbye ati: "Ninde uzakijana ngo igikosikosi, ninde uzakijyana? Esipanye irahangana nande? Aba bana ninde babahagarara imbere?" Reka tubihange amaso turebe ikipe izagera ku mukino wa nyuma. Nubwo bamwe batabyumva, abandi batabyemera, ngo nyamara Cristiano Ronaldo ngo yatangiye gupositinga Euro ya tweza 2016, ngo yimara agahinda. Abantu benshi ati: "Ayo ni amarira y'ingona, ni agahinda, ni ishavu, nimumureke, nimumureke, wenda ibyo bizashira." Ngo ni agahinda kuko agiye kuzasezera umupira w'amaguru nta gikombe cyiza atwaye, mu gihe mugenzi we Lionel Messi n'iki ngiki ngo cyamucika. Abafana be ngo yabaye ibyishimo, ngo nta gisigaye ku isi atarakora. Ubwo umukino warangiraga, ngo abana babo ba Pedri bagendaga basuhuzanya, nuko Kylian Mbappe rute abaha icyubahiro abagomba. Mbega abana, abasaza babakomera amashyi, na Mbappe aremera arayamanika, aravuga ati: "Benzine nimuyatse meke kukureho." Ati ti: "Bye bye ngona, gugu gugu." Ti: "Bye bye ngona, tuzahurira ubutaha, tuzahurire muri shampiyona, naho iby'igikombe cy'isi byo urasezerewe." Umuzamu wa Unai Simon wakoze clean sheet, ibyishimo byari byinshi kuri we ndetse n'abatoza biwe. Mbappe bikomeza kumucanga, kuva mu kibuga ari ikibazo. Dore abakameramani nabo bazaba bamukora shano, si ukumugota n'amakamera bamubaza uburyo atashye, ntacyo yari afite cyo kubabwira. Umutoza Didier Deschamps byari byamurenze, ndetse yibazaga uburyo atashye batatu agere ku mukino wa nyuma nk'uko yabikoze ubushize. Ni umukino w'igikombe.